niko gafilime tugiye kureba no kwihimura nico bisobanuye cyase kwihoreramo umuntu kamwitura ibyo yagukoreye katurori Harry Gregson niwe yashizemo ku kazi cyuri kugenda wumva Stephen niwe editor w'iyi filime none wazanye cyangwa kabatamo ni Mona barakwereka uri kugenda terateranya utuntu nuko dutangiye filime yacu hari kugenda acomeka kana kariya akanda kana kariya ukagira ngo ari ku ndege acomeka dore utuntu hano ari telefone zimwe z'amatushe dore ibintu by'ibitsinga abamenye amafaranga ni Anamash na Ron urabe hano uri kugenda acomekanye dore motherboard simuyibonye katururi filime y'abandi bantu bakina filime ukabona beditinze timu nini ariko usanga mu Rwanda kubera twe dufite impano bamenya arayeditingira akayikinira akanayishoreramo amafaranga akanambika abakinnyi abandi akanabambura myenda ntibamenye nuko dutangiye filime hano hari uwaje hano asuka modoka hoka mu modoka nuko dutangiye filime yacu twatangiye filime tubona hari umeze nk'uri guterateranya ibintu bimeze nk'igisasu by'ibitsinga feri ya mbere yahabaye iturika nk'iru cyangwa ikintu kidasanzwe polisi yaje kugira icyo bisobanuraho mu makuru niko bigenda kumbe musaza Liam Neeson musaza ageze 71 ariko cyatera ibipfunsi babariyitayo bagakora siporo bakiri bato buryo umusaza ari muri 70 na cyatera igipfunsi ukakibona wina haba ari ku kabando mukore siporo mukiri bato telefone hano bora ntago unzindukisha nashaka kureba uko bimera iyo uri wewe ariko menya babikabiriza uzabimenyera none se wabimyibwira iwawe kugira ngo nzabyirebere ndagira ngo Carl uza kumubwira ari mu nzira agiye guhamagara sawa nakangutse nsanganye ndike email ndetse ngo hari umukiriya afite uri kwicuza ngarifuza ko tumusubiza amafaranga ye ndagira ngo ukore bya bintu byawe uriya mukiriya ntiyisubire ngo duteze ingaro tumusubiza ye unsuriza umugore wawe Heather icyo si igitekerezo cyiza cyo gusuriza umugore wanjye uzashakwa tamukupa ngo umukiriya wabateje ingaro ngo yagomba kugerageza akagenda mureshyareshya kuri telefone ngo akore twatuntu twe umukiriya nabateza ingaro burara umuntu ubuze kuganiriza abakiriya umuhamagara ukabwira ati genda ufere uriya mukiriya rukuna ga service atakishimiye umureshyareshya abakiriya bakunda icyubahiro no kubafera mwaramutse Anders says hello. Anders anabwiye ngo ngusuhuza I'm meeting Christina this morning. Igitondo nje gurana Christina uyu umugore we umugabo ari muri arahuze madam. After that I thought I'd pick up the kids. Narinzi ko ni murana we njya gufata abana ariko urabona umugabo ararangaye. Matt mon bebe Sorry honey. It's work. Ndi mu kazi birihutirwa umugabo ari muri telefone tuba dufite akazi kenshi urabizi ko abantu uyu munsi rero bajyane ku ishuri huya nkeneye gutelefona kandi ntabwo na telefone umukiriya abana bari kugenda baza kuriza mu modoka kandi mba ndi gukomveka umukiriya ntabwo muri weekend wazajya kureba Christine ngusabye serivisi y'umunsi umwe ngo njyanire abana ku ishuri sawa mbabarira umugabo agiye kujyana abana ku ishuri umugore asa nk'uwarambiwe umugabo ari bize cyane ahugiye mu kazi ntabonera umwanya umugore n'abana kubajyana ku ishuri nibaza bavuga ati baragenda basakuza kandi mba nkeneye umwanya wo gufera ngateka imitwe urabona twe akazi dukora ni Kigali no guteka imitwe dufera biba bikeneye gufata umukire ukamwicaza ukamureshya utuje iyo rero abantu baje bagasakurizamo nk'utu twana hari igihe umukire avuga ati igihe umujye mwubaha ingagari nugufera muze yavayo. Where's your brother? Sazo ari he? On his phone. Ari kuri telefone. Tell him to come down. Ubwira manuke tugende ku ishuri. Zach, release. Zach turagiye. Cyana kiramusakuriza bimwe yangaga. Azimya hano. I was watching. Upandikura filime ya Rocky. Go and get your brother. Genda usane musaze wa cyana.
Zake kiramusakuriza. Ibi nibyo Fiye yanga bashaka kwihamagarira atuje. Abana barasakuza. Ayayayaya ntago ari imitwe uteye ukabona ntibiri gucamo. Madamu arareba umugabo. Bigenze bite mu bebe? Ntacyo bimeze sa bimeze. Hari igihe ibibazo byawe ubona umudamu atabyumva. Hey. Umve. Get them to school on time. Abantu bagereze ku ishuri ku gihe. Sawa? Bye. Love you. Hey, love you. Nta nubwo ababyibuka nubwo bimuvuye ku mutima kubera akazi kenshi. Love you. Nakubwiye ngo ndakwiyemye. Umva abana bari guserera mu nzu. Ndakwemye Zake papa arakuntumye. Do. Go. Hey. Wait. What's happening? Nibici biri ku. Slam the door on me. Ankubiseho icyugi. Don't speak to your sister like that. Iyi nzere zirabeshya nukavuga mushiki wawe gutyo. Hey. We. I'm your father. Diso wacana. I'm not Matt. Ntago nitwa Matt nukamagare mwizina. She crying. Kubera icyo ari kure. Fall for it. He's gonna skip school with Papa musaza wanjye arashaka gukwepa ishuri uyu munsi. I don't have time for this. Nta gihe mfite cyawe nawe genda. Daddy broke my finger. Papa amvura intoki urabeshya ntago urutoki bavunnye rumera gutyo nawe. Twana dufite ukuntu tubeshya. Ngamvura intoki dore intoki bavunnye ariko. Hey. Bwana urabeshyana. It's gonna be one of your talks. I don't have time. Papa nimbuzanye amagambo yo kungira inama sinyeshaka. Yes. Can I just Ufite ikihe kibazo? You're skipping school. Washaka gukwepa ishuri. skip school? Kubera iki nakwepa ishuri? A girlfriend. Kubera ko ufite girlfriend mushya. If you're skipping school, yeah, I care. Nimba aho kuri gupanga gukwepa ishuri birandeba. Nabyo kugira girlfriend bindeba. We're going. Injira mu modoka mbajyanye ku ishuri nonaha. Bwana bwe ugeze muri ya myaka 16 n'irindwi wabwumva bumaze kubyimba bubona papa ngari umudage nta kintu. I don't know. Musaza re buriya yagiye n'amaguru papa. Musaza we ngo yivumbuye agenda n'amaguru. Musaza n'umukire. Dore n'urugaba murabibona ko ari umuntu w'abantu heza. Wihaye ni mukageretse. Nanjye nsobanurira mu kandi kageretse. Wari uzi ko se? Muze akicara mu modoka dore munsi y'imodoka yibonye ikintu cyise cyaka. Murakibonye? Turashize. Akicara munsi y'intebe harimo ikintu kirimo cyahise cyaka. Muzaza n'akana k'agakobwa. Uwo muhungu we yivumbuye yagiye. Uyu mwana disi menye yifuza kuzaba nka Messi nakura. Zana telefone ateka imitwe. Nawe ndebera abana bari gukina mu modoka zimwe nziza atera mu baro. Niyuzuruka 2019. Careful. We wacana wirikiro. For practice. Papa ndi kwitoza. Today. Uyu munsi mfite match. Bounce it, honey. I need to focus. Nyiganyiza hano nkeneye gufokasinga kubyo ndimo. Coming? Uraza kureba match ndi bukine. Yatsi imodoka. Gusa kuri imodoka hano biramwereka ko ibintu bitameze neza rukuntu rwasinyara atera ukuntu kwiye kujya gusuzumisha. Even know what it is. Papa nta nubwo uzi ibyo ndi bukora uyu munsi. Mfite akazi kenshi. Kuri iyi modoka ye biramwereka sinyari ko intebe zitameze neza. Bebe modoka kuri muno zino modoka nziza zigenda zirega nyina amakosa arimo ikakubwira ati koresha ka reba iki n'iki amavuta reba iki n'iki. Zino modoka nyine nka ziriya mujya mumbonamo ziriya mujya yego ntago ziba ari izanjye ariko mujya muzimbonamo. Gutira rega nabyo bibaho. Get in. Zak abona icyana cyagiye n'amaguru kivumbu. Zak! Can you just listen for once? Wanyumvira basi bwarimo. Papa bafite stress nyinshi n'abana bakongera izindi. Get in the car. Injira modoka ndagenda n'amaguru. Get in the car right now. Injira modoka wacana we. Abana bafikize muri ya myaka bafunze umutwe. Zak, get in the car. Zak injira modoka. Yumva ari iniga cyane. Please. Ndakwinginze injira. Twana tw'imyaka 14 n'itanu 67 n'umunani. Tuba twumva tuzi ibintu byinshi tuzi ubwenge ngo bwinshi. Abantu bakuru babazi ibintu byinshi mwabyana. Kuko aho hantu muba muri barahaciye ariko bo aho bari ntago muba muri mwaka hageze. Kuruma mubona babigeze nkaho batayoka mukagira ngo mwababeshye cyane. Urakoze. I think I can see my bone. Shut up. Hey. Yes on. We bari gutongana. Do. Ze. Amanuel kujyana abana ku ishuri. Muzera telefone. Call Unger. Hamagara Anga Carl. Muze.
Hello? Hello? Carl, it's Matt. Uyu ni Matt. Kate nemeza ati. Waste any more of our children's inheritance? Urashaka ko ngomeza kwangiza imirage y'abana banjye. Sensitive. When my stock dropped 17% overnight. Ati watangiye kubitekereza ryari se nabonye imigabane ku isoko yamanutseho 17 kwijana ijoro. In the right direction. Ndikubona ibintu biri gusubira inyuma. What have I always told you? Ndashaka kubivamo pe. Protecting the rain doesn't count. Gutegura ngo imvura nigwa ntago bikora. Ahubwo wubaka inkugi. Warren Buffett. So let's Warren Buffett wabifuza. Turbulence is inevitable. Nubundi mutingito nagwa awukumira. From the fire. Iyo abantu bose bari guhunga umuriro. We nicyo gihe wiruka nkuganamo. You're investing in. We uri kunshoramo amafaranga kandi nibyo twumvikanye. Maybe you've lost your touch. Kigaragara nawe akazi gasigaye kakunera ntago ugikora akazi neza nka kera. Dutangiye guhomba. How long have we known each? Tumaze igihe kingana iki tuziranye? Yes. 18 years. Imyaka 18. Do you remember what you said to me the first time? Uribuka bwa mbere dura amagambo wambwiye? That was a long time. Hari kera cyane ariko I nawe. remember. Nje ndibuka. You told me you were tired of. Warambwiye ngo urambiye kujya ushora amafaranga ahantu. Be someone else. Wizeye neza urumbwira ngo ukeneye kujya ufata risk. The man you are now. Rero yibuka ko umugabo ari uriwe. Nimba imigabane yasa nk'iyasubiye inyuma. Take it on. Aho ngaho n'ubugiye gufatira nanone sindi icingano zo guhangana hari gihe bigiye kuzamukira rimwe. If Catherine everything she's ever done. Ndetse nshobora kuba nagufasha udakuyemo imigabane yawe. Umugore we Catherine ukazamuha ubuzima bwiza yifuza nunyizera ugakomeza ukanshoramo amafaranga. Umugabo afite akarimi karyoshye. I'm from to get where we. Reba aho waturutse, ureba aho nkugejeje none. Tukuriye urwego. Let go. Ntabwo rero wasubira inyuma. Know you, Carl. Ndakuzi kandi. Same. Cye nawe tumeze kimwe. You walk away from me. Nuramuka ugiye ukamunga. Back to that old life. Urabusubiye muri bwa buzima bwa kera nagukuyemo. Don't come back. Aho wanciyemo amafaranga kandi iriya myaka nukwiye kuyisubiramo ku myaka nk'iyacu. Looking in that mirror. Irebe mu indorerwamo. Uri kwireba? Urabona udashaje. Fata riske uyu mugabo afite ukuntu afera abakire. Sawa amafaranga ndayagumishamo. Is this why Anders likes you so much? Baze kumenya impamvu boss we Anders agukunda sha. About losing 3 million euros. Ibaze ko nahombye miliyoni 3 z'amayero mu masaha 28 none ukabutumye ngiye kongera ngashora n'andi mafaranga. Ahitamo kupa uyu mugabo ararenze. Tukuna teka imitwe n'umufezi. Did you win, Daddy? Papa uramutsindiye? Yeah. Yego. How? Gute nyine ubikoze ute? It's complicated. Biragoye kubigusobanurira. It's like biba bimeze nko kuroba ifi. Use a nice big ukoresha mu kirondwe kibyibushye. You lie. Umva ratari kukubwira ngo icyo ukora muri business zabo no kubeshya. Ni ibintu byoroshye papa arabeshya akabeshya abakire bakamu mafaranga. Bicana cy'igihunga ariko ngo bisaba guteka imitwe kandi koko nibyo. Gusa guteka imitwe umuntu akaguha igishoro na wakunguka buriya nta kosa riba ririmo. Ikibi nuko yaguha igishoro cyose ukayarya ukayajyana mu bintu byanyu. To Zach. Zach nagaro na basaka. Right now. Ariko buri kumvugisha ikigoryiwe. It's enough. We muri kira ariko. Abana bahora bashondana. Uyari hano abona telefone mu modoka iri gusa. Arayihorera. You gonna answer that? Iyo telefone ntago yitaba. Are you? Ntago witaba iyo telefone iri gusona. It's not mine. Ntago ari yanjye iri gusona ariko. Is it mom's? Ni mama wanyu? No. Kuya. Emily? Emily. Not mine. Nanjye si yanjye iyo telefone. Telefone iri mu modoka ntago azi nyirayo. Hano modoka yawe iyi telefone ni madamu waba warayisize hano. Mva amagambo filime z'ubwenge nuko tuzitangira gake gake twiturije. Telefone iri gusona hano urebe filime. Telefone yanamenetse screen ubona ko rwose ari tumwe twa make iriho na fimbo Android. Muzeka ga telefone ka make nako umugore wanjye ko twihaye aritaba. Hello? Hello? Hello, Matt. Bite Matt. Hello, yes. Hello, Yes. ninda tuvugana. I like your car. Nakunze imodoka yawe. Sorry, who is this? Babarira ninda tuvugana. You keep asking this. Ukomeje kubaza ikibazo kimwe. Do you think you'll get an answer? Ese urakeka ndi bugusubize? Sylvan? Sylvan. Sylvain. Ntago ari Sylvan muvugana. And you. Ninjye nawe. Hang up now. Ngiye kugukupa muginga. Do that. Mbaye ndiweho sinakupa. Mugingara. I said I like your nice leather, Ndakubwiye ngo nkunze imodoka yawe n'izo ntebe zikoze mu ruhu. but I wouldn't really want to be in that seat Ariko iyo mba ndiweho sinari kwicara kuri iyo ntebe. Umva musa ngiye kugukupa. on me. Nuramuka unkubye Picking your guts out of the trees from here to Austria. biraza kukumanura bigukubite hasi. Wibagirwe n'ibyo muri Austria. Have your attention. Ubwo mvuze Austria none utangiye kunega amatwi nuri kumuhamagara. Matt Turner. There is a bomb under Hari igisasu munsi yo ntebe wicayemo. your
icyo gisasu wagishyize ku murongo gitangira kubara ubwo wakicaragaho wahitamo kupa nyagasani icyo gisasu cyabaye armed ubwo wicaraga mu modoka mbega uhagurutse ubwo cyaturika ninde nawe ari we arikanze gusa ari igihugu abubwiye cyo muri Austria yikangamo arebye hano muri message abona ifoto muri ya telefone abonamo ifoto ye n'umugore we n'abana be babiri papa agaragara yari yarangaye uri umusazi papa twari gukatira inyuma ya telefone mwohereje ifoto ye n'umuryango we bose bari kumwe muze yasubira inyuma isi hano yari gukatira yikanzemo baramubwiye ngo hano yicaye hari igisasu wahagurutse cyabaye armed cyamuturitsa ntago abyitayeho papa ntiyari abaca aba papa buriya bagira stress kandi bagakomeza bari pose ibintu ari nk'umubyeyi w'umukini icyo babibwiye Yesu Kristo papa aratuza buriya abagabo bagira stress nyinshi n'abagore barazigira nyinshi gusa nyinshi n'abagabo bazibatera sha fata telefone hano kuramo password ugira amagarira nimero amenye wagwana ese kuko iyi telefone nagari ya nyuko ndabizi nagari ya mama irongereramo amagara agabanya volume ayitereka hirya ni babasazi babaduhamagara nanjye yamagarwa arangije akora munsi y'intebe yicaye bayumva harimo igisasu turashize kiri munsi y'intebe mugabo yikangamo yarazi ko ari abantu bamagara batesha umutwe abantu kugira gutya yumva ibintu by'ibitsinga yumva hirya turashize mugabo yikanzemo yarazi ko ari bya bindi abantu bamagara babeshya munsi y'intebe ye harimo igisasu insinga arazumva arakomeza aratuza icyo bita kwisobanukirwa ugapfusha mugabo araceceka paritse hano papa duparitse ndaje fata telefone ntabwo wakura abantu umutima ngo babwire ngo checking the car. nikoreye imodoka ukuntu imeze sweetheart arangije gufatira kamera ya telefone Your brand freaking new papa 1,000 euros. ufite ikihe kibazo umugabo arangije afata telefone afotora munsi y'imodoka we buretse afotora munsi y'intebe amenye n'iki kirimo afotora munsi y'intebe kuko ntabwo ari kubasha kuhareba afashe telefone yoherezaho kamera arafotora munsi y'intebe amenye n'iki kiriyo ntabwo ari kubyiyumvisha neza papa n'ibiki turi urusasu bamuseguye bya bisasu bigendera ku biro bikora nka landmine cicayeho bwaguruka kiraturika arebye abona bamuseguye umusego dore umusego yarawiboneye araceceka akumiro yifata mu myanya ndanga kumira imodoka yirimo abana be yakase ni mu gitondo ugiye kwihigira ibiceri ugiye kwitekera imitwe bisanzwe ugasanga mu modoka yawe batezemo ibisasu ujyanye abana ku ishuri yagasani umugabo yari ikanze papa umugabo ari gutitira ntabwo wabwira wowe ninde ntawe uyu musaza ni hano abana hera rero bagira ngo ababyeyi n'amadage baba bafite akavuyo mu mutwe kumva ababyeyi bafite ibibazo bidenze by'abana batekereza minerivare mukeka ko ziva hisha ni mu mitwe ibiri gutekwa i Kigali papa yarigire guteka imitwe bisanzwe none asanze bamuteze igisasu nawe ndebere filime none mu modoka ari kumwe n'urubyaro rwe arangije gufatira ekuteri polisi nayo ibiri hano hanze iri kwandika batamubona na telefone byibura yitabire muri telefone nako muri ekuteri yumva n'umuntu waramushaka hiki turi gutitira turashize ari nongera kungupa ndaturitse igisasu uranyumva ndakumva mubyeyi twara nongera guhagarara uranyumva twara imodoka yego mubyeyi wa muntu yari ari kumenyera ambwira ati mwabyana mwe mugahamagara abantu bakuru Yes, I'm driving. ndakumva ndi gutwara none ubu ngubu uri kuntega amatwi neza ndagira ngo unyumve neza ijambo kurindi ni ukuvuga ngo nuramuka uvuye mu ntebe wicayemo icyo gisasu kirituritse ubwacyo uranyumva nanone hari indi mbarutso ya kabiri ariyo mfite mu ntoki zanjye bivuze ngo niyo utahaguruka muri iyo ntebe ngiye ubwanjye naguturitse niyo waba ukiyicayemo nuramuka ugerageje guhamagara ubufasha cyangwa polisi igisasu ndagituritse nugira ahandi hantu ujya ntigeze nkubwira igisasu ndagituritse nuramuka utumvisha ibyo nkubwira byose What do you want? uranshaka iki ariko
We'll get to that. ntugire ikibazo, icyo nshaka nacyo turakigeraho. Children and the cop. Mfite abana banjye mu modoka. Let me get them out. Reka mbanze mbasore basi mu modoka ngiye nsigarane nawe gusa. The pressure plates, man. Umva, reka nkwibutse ko icyo gisasu gikorera kuri pressure. Uhagurutse pressure iragabanuka, imodoka iturike. Nta muntu n'umwe ukwiye gusohoka muri iyo modoka igisasu gishobora guturika. Maybe you'll get out of this in one piece. Nuramuka mvishe ibyo nkubwira uraza gusohoka mu modoka uri muzima. Ndetse n'abana. Think of this day as a professional. Uyu munsi wubareye nkaho hari experience nshyashya y'ubuzima ugiye kwiga cyangwa se kugeraho. To you. Ese abari kosa nagukoreye? I'm Byibura ngo ngusaba imbabazi wambwira iryo kosa se? So guilty. Ase ko ndi kumva uvuga nk'umuntu wikeka ibyaha byinshi sha. Papa ungana gutya ntabwo yabura umuntu yaba yarahemukiye. Wagira imyaka 70 nta muntu urahemukira muri iyi si ntabwo bibaho. Dad, you're going the wrong way. Papa wayobye. Zack ndakuyamye wacyano. Ninjye wakubyaye. Ninjye wakuzanye. Boss waramuhamagara Anders. Don't you turn around. Ntukate handi hantu. I'm watching you. Ndi kukureba. Boss yari kumubwira ati wavuganye na wa mukiriya. Sasa yarebye inyuma abona hari uwabakurikiye kuri moto. Reba hano natsinze. Natsinze. Abana bari mu mikino DCC bimeze neza yarabaryoheye. Sasa yarebye inyuma uri kumuvugisha ahita mubona inyuma uyu muginga wankurikiye inyuma kuri moto buriya si uri kumvugisha uri kumbwira ngo ari kuncunga. Katururi. Yo. Don't stop driving. Ntuhagarare komeza utware. Hey. Hey. Aramukurikira. Hari uwabakurikiye kuri moto. Watching. Nakubwiye ngo ndi kukureba. Uyu ni wamwicenye tu. The wrong way. Pa kuki turi guca inzira itari ya nyayo? Kids' phones. Abana bawe bambure telefone. What am I supposed to say? Nababwira ngo iki se? You want. Ibyo ushaka reka abana bawe bambure telefone. You're going to need it. I don't think my children are coming. Ntago nyega ko abana banjye bari bume telefone zabo. Abana ari bafite uburenganzira bwabo. Zack. Zack. What? Your kids' phones. Abana bawe bambure telefone. Give me your phone. Mereza telefone yawe. You too. Nawe. Wiki? Mwese mereza. Why? Papa wasaze. Telefone ni y'umuntu ku giti cye. Uri mwana nakurega. Father, Ndiso ndavuze ngo ma telefone. Why? What did I do? Kubera iki nagwa telefone hari kosa nakoze? Zack. Zack. Throw the phones out or Abana bambure telefone zabo zinyuze mu idirishya ry'imodoka. Ze. Zack. Agatonya karayitanga kuba papa. get their phones. On count Abana bambure telefone zabo. Ndakumva. 9, 8 7 utabambura telefone ngiye kuguturitsa. Hey. 5, 5 ndakumva. 4 yaramubara umwicanya muri nyuma yamukurikiye. Fata feri. Uyagonga inyuma. Wari wabakurikiye kuva kare. Papa ibyo ni biki? Ari bagonze. Wari wahereye kare yabakurikiye kuri moto. Umwana w'umukobwa. You just hit Zack's Papa uzi kugonza sheri wa Zack. Wamugenga isi tujyanye ku ishuri none uri kungonga sheri. Naga sheri kuyu muhungu. it's happened now. Iyo ni impanuka ibaye. Genda nagiye. Now drive. Twara. Mwana agiye gusohoka modoka papa arayiboroka. Modoka arayirokinga. What the hell's wrong with Papa ufite ikihe kibazo? Rabe ahita yatse imodoka ahita cyo. Zack papa warangonze none uransize. Kumba kanaga sheri. you? Just hit her. Wasaze. What are you, Wongiye sheri. Uri gukora ibiki? Give me your phone. Mereza telefone yawe. what are you doing? Kora ibiki mereza telefone yawe waruzingo. Stop the car. Hagarika imodoka papa. There's a bomb in this car. Muri imodoka harimo igisasu. Hey. Yababwije ukuri. Hari igisasu muri iyi modoka. Yababwije ukuri. There's a bomb in this car. If any of us get out, Nimba mushaka dusohoka muri imodoka bataduturikije, mumereze telefone zanyu. the car blows up. Iyi modoka iraza guturika. Nimba mudakora ibyo mubwira. Bombe. Yagasani. Give me your phone. Mereza telefone papa ntago yabeshya umwana ikintu nk'icyo ngo modoka harimo bombe. Abana nabo babizi ko umubyeyi atavuga ikintu nk'icyo atari cyo. Izo telefone z'abana yanapanitse ndetse cyane. Zinyuza hanze ajugunye. Hey! Bana barikanga. Ya miteto bayishize ku ruhande. Your kids really listen. Abana bari kumenya basa nk'abana bumvira we. Good. Noneho Drive. ngiye gukoherereza location y'ahantu ugiye kwita ujya nona. Bamwoherereza location. Where are we going? Amerekezo tugiye he? Arebye amerekezo.
Why does he want to hurt us? kuki uwo muntu ashaka kutubabaza? I don't know, sweetie. Nanjye simbizi sweetie. Dad, what did you do? Papa, uwo muntu wamukoze iki? Wamukoze iki? Waramutuburiye? Hari umupapa sudateka imitwe i Kigali. Nuwo wawe muri kurebana filime ni umumene. I don't know what Silvan. Wait, hold on. Can I please? Silvan imeze bite? Matt, I'm freaking out here. Mfite ubwoba bwinshi. Called. Hari umuntu wamamagaye arambwira ngo hari igisasu kiri munsi y'intebe yanjye. Yambwiye ngo nidusohoka mu modoka araduturitsa. Just stop doing that. No. I don't understand. Sheri wifungura umuryango. Kumbe hari n'undi bateze igisasu. I died because of you. Yambwiye ngo tugiye gupfa twese kubera wewe. Stop. Umugabo bakorana. What did he say? Wait, you. Niki kindi yakubwiye? Waba muzi? Uretse ariko wagakubwe nusohoka mu modoka turaturika niko batubwiye. Yari kumwe n'abakobwa gashaka gusohoka mu modoka. What else did he say? Abwira uwo mugabo niki kindi yakubwiye? He said to wait for you until you arrive. Yambwiye ngo utegereze mpaka uje ungezeho. Ngura yahageze. Stop it. Uyikora ariko. For 1 second. Waba uretse segonda. what you- Yaparitse hano ari kubareba imbere ye. 1 second, please. Can you please wait? Wa kigoryi waparitse mu muhanda amuha urutoki. Jeez, I'm freaking out here, man. I know you are. Me too. But it's important. Ndabizi warakaye nanjye narakaye. For you to say safe, come. There's a bomb underneath the. Wimbwira ngo nuza munsi y'imodoka yanjye bambwiye ngo harimo igisasu. Agakobwa kari hano kari kuvuga ati ngenda ashaka kwisohokera. Kandi ngo nigasohoka imodoka iraturi. Called me too. Umva nanjye bambwiye ngo hari igisasu mu modoka yanjye. You're in what again? Bino tubirimo turi kumwe. Okay, well, what did you do? None se uwo mugabo wamukoze iki? Do anything Nta kintu namukoze. to focus. Did he say? Wenda agira ngo tuze utekereze neza umbwira irindi jambo yakubwiye tumenye nimba twamenye uwo ari we. I have a. Mati mfite famiye. Doing. He said. Urakora ibyo agakobwa wiyamagara batuje guhamagara abantu. Agasani. Stop. Wagakobwa uratuma dupfa rero umukobwa utari kumva. Die. You just need to stay calm. Umva icyo musabwa ni ugutuza mwipanika. Don't make promises you can't keep. Wibabwira ngo baraza kubaho. I told you right now. Silvana ari kumwe n'umukobwa. Umupolisi ari guca abona umukobwa wasaze mu modoka. Umukobwa wumvishe ko mu modoka harimo igisasu burya abashaka kuyisohokamo. Atitaye ku bindi bintu. Gushyira mu nyurabwenge. Just be quiet. Just be Cicika. Cicika nusohoka mu modoka iraturika. Fandi. in Ordnung bei Ihnen? Ja. Ibintu byose hano bimeze neza. Miss? Wir haben gerade Nachrichten bekommen. Was? Avuga ikidage icyo kirimo ntago nkizi. Ni ikidage. Aus? Sie kann nicht. Avuga ikidage. Aussteigen, habe ich gesagt. Und zwar sofort. Avuga ikidage. Geh nicht. Das geht nicht. Fungura no. Mama we. Uyirebera. Umukobwa agisohoka mu modoka. Pressure yaramanutse. Igisasu cyita giturika. Ibyo umugabo yababwiye nibyo. Ngo ntiyagira usohoka mu modoka. Sereza. Meze neza. Umugabo ahita acaho kamera iramufata. Umugabo ahita acaho. Zach, Emily, are you hurt? I'm good. I'm okay. Check her. Check she's okay. Niba nimba meze neza, nimba meze neza. She's good. Meze neza. You should have listened. You didn't have to do that. She broke the rules. Rules? We just killed 3. Baretse ku mategeko yisha abantu batatunga amategeko. But they can be the last. That's entirely up to you. Kandi barabose bapfuye ni amakosa yawe. So you won't have any doubts about my sincerity. Nakubwiye ngo ibintu byose nakubwiye ntuze kubishidikanya ngiye sinjya mbeshya. Umugabo uri hano. Ibyo nkubwiye ubikore. Who was that? Uriya yarende. Someone from work. Ni umugabo dukorana uhiye. What's it all about? Ibintu byerekeranye n'akazi. No. Nakubwiye ngo sindabimenya nanjye mwana wanjye. I'm sorry, Zach. Babarire Zach. It's okay. Bimeze sawa papa. Bimeze sawa. Paramubwira ati sinzi nanjye icyo ndi kuzira. Sindamenya wagwan. Bimeze bite? Telefone iriho y'ikigabo. Ni filime witonze. Muhanda hagati mu mihanda ya. Just tell me what it is you Mubwira wa mugabo uranshaka iki? get it. Yigushakira. I'm sorry. Mbabarire. For whatever happened to Ni byakubaye ibyo byose simbizi n'icyo nagukoreye kumbabarire. To call Heather. Ndagira ngo uhamagare umugore wawe Heta. Why? Kubera iki? You have a safety box at the Ufite safety box muri AG Bank. Heather is going to. Ndagira ngo iyo safety box ubwire umugore wagenda yizana ni nko kugenda ugafata Someone else. agapfunyika nyine cyangwa se agasanduku uzajya ubikamo ibintu muri banki k'ibintu by'agaciro byawe udashaka kujyana kuri konti. Ibindi bintu ushobora kubikira inzandiko, amasaha, amafaranga, ibyo ushaka. Put her on speaker. Hamagara umugore wawe kandi ukerera loud speaker.
This is Heather. uyu ni Heather. So say something. Telefone yanjye ntabwo iriho, siga ubutumwa. Heather, it's... Heather, ni njyewe. Call me back immediately. Mpamagara igitaraganya birihutirwa, hamagaye umugore we. She's not answering. Umugore wanjye ntabwo ari kwitaba. Industrious. Umva uri umugabo w'umucuruzi w'umunyenganda. Heather. Ashaka kuvugana n'umugore wanjye Heather. Have you tried her phone? She's not answering. Wamuhamagaye namuhamagaye ntabwo telefone iri gucamo. I need to speak to Kandi her. abizi murakorana. Where is she? Nanjye ntabwo turi kumwe. Hold of her right now. Ntawe uri ku kazi ari hehe nona? Matt, Tell me Matt, she is. bwira umugore wanjye ari hehe? It's a matter of life and... Ikibazo cy'ubuzima n'urupfu. what's happened? Byagenze bite? Christina, Christina, time to nta gihe mfite cyo gusobanura mbwira umugore wanjye ari hehe? speak to my wife. Nkeneye kuvugana n'umugore wanjye nonaha. She's a divorce attorney. Umugore wawe yagiye kureba avoka, ubu uzabaha agatanya. That's for her, Matt. Ntabwo wigeze wita ku mugore wawe. Ubu uri bize ntujya umubonera umwanya. Yagiye kureba avoka ngo asabe gatanya. Abagore iyo utaboneye umwanya ngo basaba gatanya. Kandi n'amafaranga y'Ikigali urabizi nayo bidusaba kuyahigira umwanya munini. Which one? It's in Lichtenberg. Yagiye kureba we mwavoka, yagiye kureba Metero Irene. Matt, Metero Irene ye. you didn't. Matt ahita mukupa. Umugore ngo yagiye kureba Metero Irene ngo arashaka gatanya. Bebe. Metero Irene buriya ngo turego twose tw'ubwenge niwe udukurikirana. You know what happens. Ubwo icyabaye rero ubwo urakizi. I found her. Sawa ndamubonye ahantu ari. Yese areba Metero Irene kuri Google Office irahagana he arahabona. Weber and Babel hano ni mu biro bya Metero Irene. Heather Turner. Nkeneye kuvugana na Heather Turner. I'm sorry, there's no... Tubabarire Turner ntawe uri hano. This is Matt. Uyu ni Matt Turner ndi umugabo we Metero Irene. Nkeneye kuvugana n'umugore wanjye gitaraganya. To her. Well, Nonaha. Sawa. sorry, Our Tubabarire. children are in trouble. Abana bacu bari mu bibazo. One moment, please. Uretse akanya gato tumuguhe. Metero Irene yari yamwimanye. Are the kids okay? Abana bameze neza. Fine. I had to get you on the phone. Bameze neza nagira ngo witabe telefone. Something's happened. Bada hari ikibazo cyabaye. I need you to stay. Ariko ndagira ngo tuze ntusare. Matt, Utangiye kuntera ubwoba. Listen. Nyumva neza witonze. There's a man. Hari umugabo. Hari umugabo. There's a man who has put a bomb. Hari umugabo wateze igisasu mu modoka yanjye. We have to do everything he says. Turi kugerageza gukora icyo atubwiye cyose. talking about. Uravuga ibiki? Please. Heather. Just listen to what I Umva tell ibyo nkubwira mwana wanjye. Nako madamu wanjye. Are you okay? Heather, she's fine. Heather. Both fine. Abana bameze neza, Zack na Emily bameze neza. Yes, he's fine. Have you called the Wahamagaye polisi? No, we... Oya, ntabwo twamagara polisi. calling? Ngiye kuyamagara. Please. Heather ndakwinginze. But I have to tell you. Umva icyo ngiye kukubwira. Call the police. Nuhamagara polisi. He... Do you understand? Uranyumva icyo ari bukore. I don't understand. Ntabwo mbyumva. What you're saying doesn't. Ibyo uvuga ntabwo bisobanutse. Nimba uri mu kibazo wahamagara polisi. Don't know. Uwo mugabo ninde ubundi No, simuzi. we just have to do what he said. Muri kano kanya icyo tugomba gukora ni ugukora icyo atubwiye. Fine, okay. Ibintu byose biraza kumera sawa. Matt, Matt, I need you to go to the AIG ndagira ngo ujye kuri AIG Bank muri Tigaten. safety deposit Hari box. safety deposit box ibaruye mu mazina yanjye. Wiki? When you get there, Nugerayo they will ask baraza kugusaba ngo umpamagare. you call me. Wita umpamagara. then what? Hanyuma iki? I don't know. Sinzi igikurikira. Heather, Heather, look, umva. if I wasn't enough. Umbabarire nimba ntarigeze mba umugabo uguhagije. Yabaga ari biza ari guhiga amafaranga. Sorry, Umbabarire mada, papa. so sorry. Yabyumvishe ko umugore gushaka gatanya. Hari igihe umugabo ari umwana mwiza nta mutima mubi ari kuyirirwa yihigira amafaranga. Nta mwanya abonera umugore ugasanga umugore akeneye gatanya. Kimwe nk'uko umugore umuboneye umwanya mwinshi nanone ariko nta kinjira nta mafaranga wakoreye nabwo asaba indi gatanya. Cyakageza tukayamuha twebwe. Tutiyemeje kurushinga. Yeah. Kana kari hano. There's that #1 dad again. Papa nimero ya mbere ndakumva uri kubeshya abana. Lay low until she's at your big. Shaka hano n'ubuturije umugore wabanza agere kuri banki. I'm watching you. Wibuke Mati ndi kukureba. Think stupid. Ntukore ikintu cy'ubugoryi ndaba ndi kugucunga. Nabwiye ngashaka hano abapumuzikiye abapoweshereje. Zahana. Nebe. Sirebye hano. Sikuri kumwe n'abana bawe babateze igisasu. Bararegurana kabyimenyera uri wenyine. Rebye hano.
telefone iriho y'ikigabo aramyutinga kitamwumva ibyo agiye kuvuga. I'm waiting. Ndategereje. Hello? I'm waiting. Hello, ndategereje. Hello? Hello. Rangije? Nach uns vorliegenden Azano kureba amakuru. Mittlerkreisen können wir bestätigen, dass Sindi za modoka nziza wifi ahantu hose. Pilz Groger Nta kindi kiri kuvugwa ni ibikorwa by'iterabwoba in Berlin mu mujyi. ansässigen Hedgefonds Nanit Capital. Die Polizei geht inzwischen davon aus, Ni umugabo waturikiye imodoka aho twatangiranye aturikira mu modoka. oder Niwe ähnlich bari kugarukaho. gehandelt hat. Das wirft die Frage auf, haben wir es mit einem Serienbomber zu tun? Unser Report konnte vor wenigen Augenblicken mit der leitenden Europol-Ermittlerin Angela Brickman sprechen. We've just begun our investigation. Iperereza ryacu ubu twaritangiye. It's just that. Wagira icyaba cyeka cyose yatubwira. Please say whether you're looking for one suspect or multiple suspects. Ese mwamari guhiga umugizi wa nabi muri guturitsa ahantu henshi cyane abagizi wa nabi benshi ni igitero. Not at this time. Muri kano kanya ntago turagira icyo tumenya. Nitugira icyo tumenya turababwira. Ni polisi. Habanje guturika ya modoka none haturitse n'indi ya kabiri mu kanya. Ya mushuti wuyu. Die Explosion gesehen wurde, gesucht wird. Die Ermittler bitten darüber hinaus um Hinweise, wo sich dieses Fahrzeug jetzt befindet. Ndetse ku makuru nayo bamunyushijeho. Worked with him too. Papa nawe bari kukunyuzaho. It's your company. Bagaragaza nkaho umeze nk'ari waturikije abantu bose. Modoka y'imbega bayibonye. What did you do? Papa wakoze iki kuko Nothing. ntacyo ntacyazi. Lying, this guy, Bikira kumbishya. because of something you did. Uyu mugabo arashaka kutwica kuko ari ikintu wamukoze papa. Ntabwo yaba turenganye. To deserve this. Nta cyaha nta kimwe nabana nakoreye umuntu cyatuma ageze ashaka kunyica. I'm getting a divorce. We na mama mugiye guhana gatanya. What? Kuki? No. Oya. You lie. Papa wabonye? Do every Urabeshye buri munsi. to mom, to them. Yaba kuri mama yaba kuri abo bantu yaba kuri twe. No. Turabyumviye bavuga ko mama agiye gushaka gatanya none uraduhakaniye. You made me get in this car. You Papa niwe watumye ninjira muri iyi modoka. Nari ndi kwigendera n'amaguru. I will get you out. Mwembi ndaza kwibasoramo muri bazima. Abana batangiye bati umundi papa waduhagara ifite tujyana. I promise. Ndayibasoramo ino modoka ndabasezeranye. Ko muze yavuga. Ndayibasohoramo. Telefone. Mugore warahamagaye. Telefone. She's calling. Arahamagaye. Tell her you'll meet her outside the bank. Mubwire ko hamagara umugore wawe mubwire ko mugiye gurira hanze ya bank. No conversation. Nta kiganiro muri bugirane araza guhereza ibyo wakuzaniye ahita agenda. Yitaba umugore. I'm here at the bank. They want to speak to you. Good. Put them on. Mr. Turner, Dabutana. I understand your wife would like to access your safe deposit box. Umugore waje kuri bank ngarashaka kwinjira muri safe deposit box tumwemerere. Word is Sienna. Yego password ni Sienna. Thank you, sir. Sawa. What's in the box? Papa iyo box irimo iki? My passport. Harimo passport yanjye. Some personal items. N'ibindi bintu byanjye bwite. 50,000. N'amayeri 50,000. Heather, just call me when you get out. Madam mumagare numara gusohoka muri bank. Put the money in the passenger seat and walk away. Uraza ku modoka yanjye amafaranga uyashyire mu modoka inyuma ugende. Heather, Heather, listen to me. nyumva neza witonze. The kids are going to be okay. Abana bacu baraza kumera neza. Promise you. Ndabigusezeranya. N'umugabo. Ati abana baraza kumera neza. Sienna. Papa Sienna ni iki? Where I met your mom. Na ahantu nahuriye na mama wanyu niyo mpamvu makoresha nka password. Ese ngo murakondana? Yes, love. Mama tugiye kumureba yego. Be able to talk to her right now. Ariko ntabwo muri buze kwita muvugana nawe. Araduha ibyo duhereza tugenda muraza gusubira. Ajya kureba umukecuru. Matt, I'm coming out. Yo. Look down the street. You see us? Uri kutubona? Hepfo. Kore. Yes. Yego. Ndababona. Turi mama we mama. Abana rero baba bazi ko mama ari nka jetiri. I've got it. Niwe wabatabara aho papa yananiwe. There is a man in a blue suit. Hari umugabo wambaye ikote ry'ubururu wicaye wenyine ku gatebe. Tell her to go to him. Bwira umugore wawe ajyana ko gapfunyikazanya kamuha. Ntago ari byo twavuganye. Give the instruction. Ni njye utanga amabwiriza. She walks free. Madame ibyo wanjye nabikora ahita yigendera nta kindi umubaza. Yego. Heather. Heather Sheri. Sitting on a bench in the square. Hari umugabo wambaye imyenda y'ubururu wicaye kuri bench hirya. You see him? Yes. Urabona yego. Give him the money, then walk away. Genda umuhereze amafaranga uhita ugenda. Nawe sabana. Twe turamera sawa. Weho bikore.
genda umuhereza ku gapfunyika wigendere. Umugore afata agapfunyika na amafaranga arayamuhereza. Excuse me? Kwicemewe ibi nibiki? Money. Ayo na amafaranga yose ari maho. What money? Amafaranga yose. Kivuga ngo amafaranga ari zahise ziparika. Umugore akiri kuri telefone ari zahise ziparika. Bayitabaza wa mugabo bamuta muri yombi. Menya byiswe kari ruswa yarahawe we. Bahise bamuta muri yombi. Dad, why? Papa barakora ibiki? Dad, help her! Papa, bigenza bite? Umugore nuko bahise bamufata. Uyu nawe umugore polisi yisimbutwara. Turashize. Kigabo gifungishije umugore we. Polisi iramutwaye. Bimeze bite? Filime bana bikangamo. Didn't call them, I swear. Please believe me. I called them. Hagari hamagaye polisi ninjye yihamagaye. Why? Kubera iki? There is no. Nta mpamvu ntayo. You didn't want me to see Sylvan die. Ntabwo ashaka ko uriya mugabo Silvani aturikira modoka mureba. Ahubwo wagira ngo polisi yambone bagire ngo ninjye wamwishe. You're not as smart as you think you are. Matt ntabwo uri umunyabwenge nk'uko ukeka kuri. In a safety deposit box at a local bank. What escape plan? Take your money and run. Your investors' money. Icyo nshaka no gufata amafaranga y'abashoramari bawe ari muri Dubai ugacika. Anders have. We na Anders hano mwasize cyangwa se mwahisha amafaranga ndahazi. 8 million euros. Miliyoni 208 z'amayero. Z'abaterankunga banyu cyangwa z'abashoramari banyu. Nizo nshaka. Taba telefone. Is this? Bini biki mwohereje indi location. Hey, I have We, a question. ubashije ikibazo. I think we should talk to your boss. Ari ndakeka tugeze ikanya yo kuvugana na boss wawe. Anders, kubera iki najya kuvugana na boss wanyu? Help me. Maybe he can. Nimba udashaka kumfasha tugiye wenda we araza kugerageza mfashe. Time to start playing games, Matt. Nicyo gihe noneho cyo gutangira gukina imikino Matt. Drive. Twara. Rebe. Randikiye ati byakubwiye gukora byose ntubikore. Hey, asshole. Can you hear me? Wagatafari uri kunyumva? Zach. Look at this photo. Reba kuri iyi foto umbwire nicyo. Right, does that look like a phone to you? Urabona iki kintu kirimo hasi ari nka telefone? Yeah, I think so. Yego harimo agatelefone. Good. Munsi y'igisasu. Yeah, phone. Is that good? Kuba harimo telefone ni byiza? Yeah, it might be. Yego bishobora kuba ari byiza. Great. So. Dad? Papa. Yes, baby. Yego mwana wa. Called him an asshole. Uwo mugabo mwisa agatafari? Baramwumvije itana agatafari. Mbega papa nawe uri umurara. Papa rero hari na zaki n'iki bajya bazivugiye abana batabumva. Umwana mwumvishije ku makuru ntawe uri gucona uyu mugabo. Papa uri guca kuri televiziyo. Bavuga ati kibe kiri guturitsa amamodoka. Ati umugabo nagwa amamagaye handi muri ya modoka irimo Silvani n'umukobwa yaturitse. Ngo ajye kubareba gusa. Ngaho ubwo yagira ngo kamera ziyamufatire bagire ngo niwe waturikije iriya modoka. Hello? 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 Heather. Heather. Mr. Turner. This is Angela. Uyu ni Angela Brickman. Nkorera Europol. Europol? Ni polisi muza Burayi. With your wife. Kumwe n'umugore wawe. We're all very concerned about you. Twese tukwitaho ngera umugore wawe. Ibyabaye byose nagari njye ubiri inyuma. Byo ni byiza kubyumva. Ndanakwizeye pe. Winiryoshya wa mupolisi kazi we. Ndarengana. Letting your children. Waretse se abana bawe bakagenda basi ibindi tukabivugana nyuma. And why is that? Ntago nabareka. This isn't what it looks like. Uko ibintu muri kubikeka siko biri. Rero bimeze biti. There's a bomb in my car. Hari igisasu modoka yanjye. Like the others. Kimwe n'izindi modoka zaturitse. Yego. You can let your children. Nyine reka abana bawe basohoke mu modoka. It's not me. Ntago ari njye ukwiye kubareka. There's a man who called you. Hari umugabo guhamagaye. Umugore wawe yabitubwiye. It's not my job to believe. Akazi kanjye nagaru ukwizera. My job to stop. Akazi kanjye no gutuma abantu badapfa. Your children out. Ndetse no gutabara ubuzima bw'abana bawe. I have to trust you. Ariko nanjye ndashaka ukwizera uwo umupolisi. I'm listening. Ndakumva. Can you stop cell phones from working? Now, why would I? Rekera gukomeza gukoresha telefone ngendanwa umpamagara. Because the bomb appears to have cell phone. Kubera ko iki gisasu bwacyo kifitemo agatelefone gato. Cell phone. Ari nako bari gukoresha bayikontorora. Can't detonate it. Who is he? Listen to me. Ese uwo ninde? Off the phone. Kupa iyo telefone yawe. Matt, but I can't do that. Ndigushaka kugufasha kandi sinabura kugufasha. You aren't the only man with. Nyitaba kigabo kirahamagara. What if they could have helped us? Papa ukubye umupolisi kandi yari kudufasha.
I'm here. ndahari ushaka iki You think I'm stupid? cyaka ndi ikigoryi Taking your time? kumara umwanya ungana gutyo utaranyitaba Faster. ihute yamuhaye location y'ahantu yandi hanagiye ngagiye kureba witwa Anders hasigaye iminota 2 nkaba ngezeyo arongera mu muting To help us and he finds out. You know what he'll do. uyu mupolisi kukomeza amuvugisha kino kibe kibimenye cyatwica No, honey. baraza gutwica uyawe I can't risk you. You understand? gusa sinabashyira mu kangaratete uko byamera kose Risk you. I can help us. nagerageza nkifasha cyangwa se nkadufasha twese tugasohoka muri iyi modoka katururi muzehe yaje hano Gabo yaje hano naye ikibe kimubwiye ataho niho ugiye kwerekera urebe filime katururi berekezo umugabo dore aho yaje Yam. We're here. Patience. Twahageze ba wihanganye mati arebye hakurya abona boss we Anders n'abana baramuzi dore tonto Put him on speaker. muhamagare ushyirira audio speaker Call Anders. hamagara Anders telefone yarayibwira igamagara izo zanyu zirabikora pana zose Matt boss we Why are you doing this? kuki uri kunkora bino Anders What have I ever done to you? nagukoreye iriye kosa Matt abana bareba papa uri kumukoreye Nothing. ntacyo Listen. umva What kind of fucking psycho does uri musazi nyabaki friend? wahemukira inshuti ze magara gutya none wazanye n'abana bawe mu bintu nk'ibi Gonna be okay. Anders biraza kumera sawa Just look at me. ndeba Yesu Kristo Matt. kubera icyo wankora ibintu nk'ibi I don't have time for this. ntagiye mfite kibi Tell him to authorize mubwire amafaranga ari kuri konti yanyu za $208,000 That isn't my money. z'abashoramari muzirekure kuri konti yanjye ndaretse amafaranga yanjye Clients. kandi sinjya niba bakiriye Punishing me, you should know that. nimba uri numpana wicara ubizi Just tell me what you want. bwira n'icyo ushaka If I did something to piss you off. nimba nanakurakaje umbabarire bro urani boss Did you hear me? Tell him to mubwire arekure ayo mafaranga I said I'm sorry, Matt. ndavuze ngo mbabarire Matt Anders I need you to authorize liquidating ndagira ngo urekure amafaranga ari kuri ya konti y'abaterankunga bacu yo kwifashisha mu gihe haba ari ikibazo kibaye ya mafaranga yose ari muri konti ziri Dubai This is about kumbe byose wicaga abantu kubera amafaranga money. ibi wabikoreraga amafaranga papa Tell him if he doesn't, mubwire ko natabikora you'll kill him. umwica ari guhabwa amategeko Them for money. bana abashuti bacu bose babiciye amafaranga kumbe ntago ari we n'undi uri kumutegeka Your kids. nutabikora ndakwica mwicane n'abana bawe mubwire ari kuri biceri Anders do it. bikore Authorize liquidation. rekura ayo mafaranga ari kuri konti yohereza cyangwa se Authorize liquidation. rekura amafaranga Kill you. cyangwa nkwice yarikanga papa ari kubwira abantu ngo abicewe bana barumiwe kandi yambaye kuteri nari guherebwa amabwiriza ndakwica nutabikora okay I'm doing what you want. sawa reka nkora ibyo ushaka byose I'm calling Matt. reka mpamagare Matt Hold on. uretse Once he authorizes, you'll do the same, and you'll transfer me the money. uwo mugabo agiye gutransfera amafaranga nawe amafaranga nakugera uyantaransifera uyanyohereza As soon as he does it, you will let him. naramuka yohereje amafaranga uri mubabarire kagende ntago umwica
Are you listening? uri kunyumva? He's doing what you want. Agiye gukora ibyo ushaka yohereza amafaranga umurekabeho. Okay. Sawa. It's done. Amafaranga nayakohereje ibintu byaroroshye umuntu kujya kuri konte ukayitohereza amafaranga ku wundi muntu kuri konte ye nta bya bindi ngo nzajya kuri banki ntonde. Authorization. You get it all. All the money you want. Amafaranga amaze kuyanyoherereza. €1 million. Miliyoni 208 z'amayero. Does all go? Ubu noneho twese ugiye kutureka tugende. Where you want the money? Ayo mafaranga urashaka nyohereze hehe? Yakoherereza. Dad, it's over. Papa birarangiye. Open the glove box. Fungura glove box. What? Kaka boro k'imbere mu modoka nyine. Open the glove box. Glove box hafungure. Jesus. Hari imbere nyine. You see what's inside? Uri kubona ikirimo indani harimo imbunda. Yifate. Hey! Harimo imbunda abana bareba. Shoot him. Murase boss wawe. Turashize. What? I'm not doing this. Ntabwo nabikora. His life or yours. Ubuzima bwawe cyangwa ubwe. I did what you wanted. Nakoze ibyo washakaga. 10, 9, 8. Oh God, forgive me. Imana imbabarire muzemenya agiye kumurasaba kubwira ati turakwica n'abana bawe wakora iki wewe. 6. Taratu. Dad, don't do this. Papa wimurasa. Please. Wimurasa. Dad, don't do this, okay? He's Papa wimurasa. Matt, let me get out. Dad, he's your friend. Don't do this. Papa uriya mugabo ni inshuti yawe wimwica. God, forgive me. Imana imbabarire. Imana imbabarire papa wibikora. Windasa. Amafaranga nayohereje. Muze bambwiye ati papa wibikora. Muze bambwiye ati turakwicana n'abana bawe. Urabuka umurashe. Murase nona. Murase nona. Muze imbunda arayijugunya. Kumurasabira. Acyanga kumurasa igisasu baragituritsa nabo fragment zibageraho. Fragment zikubita imodoka yabo. Yanze kumurasa ikiyebe cyita kimuturitsa. Kandi amafaranga bari maze kuyoherereza no mugabo. Turashize. Imodoka barayiturikije. Bano bariba. Kikiyebe nta mikino gifite. Miliyoni barazijyaye 208 ariko nago zirakigeraho ziri mu maboko y'uyu mugabo wacu. Mati. None kise gituritsa nta kubabarira. Nabi modoka ibirahure byaramenetse birabyita fragment ziraturikagurika z'ibisasu zikaza gashwanyago. Meze neza. Emily. Meze neza mwana wanjye. Mwana meze neza ariko imodoka do. Umwana hari icyuma kije kimwinjira mu kaguru nibyo bita nyine fragment. Kiraje kirinjira. Niyo mpamvu bakubwira ngo igisasu giturikiye hafi y'ahantu uri gihe turyama hasi. Kuko ibisasu byinshi bituritse fragment zizamuka hejuru zikaza zibafata bahagaze zibica zibinjiramo buriya bwuma buriya buki. Iyo uryamye ziragusimbuka zikakurenga. Babitwigishije turi ku ikosi za gakini kera dukorera. I'm okay. Baby, look at me. Ndeba. Tight. Are you ready? I'm sorry. Riteguye. Mwana baramuzirika amaraso adakomeza kuva. Hang on, baby. Hangane mwana wanjye. Okay. Meze neza. Twana twuturibwe. Muze yarebye abona amaraso y'umwana. Buno rero ugiye kwitwa umwicanyi Mati. Icyaha cy'uwo mugabo nishe niwe kigiye kujyaho. Umugabo yese yatse imodoka nk'umusazi. Bonye amaraso y'umukobwa warasaze. Abonye ko nta mikino iri hano. Bose bamwiciye inyuma. Silvani bakoranaga bamwiciye imbere. Katururi. Bonye amaraso y'umukobwa muzese twara imodoka nk'umusazi. Bimeze bite? Katurebe filime. Make the phone call, Matt. Hamagara Mati. Liquidation authorization. Hamagara n'amafaranga bayite bayarekura neza ubwo baguhaye ubushobozi bwose bwo kwari uri buze gutuma none angeraho. Well, Matt, that'll make 4 Mati. that you've killed today. Uyu munsi biraza kwitwa ko yisha abantu bane. Dore police. Polisi cyumva abantu abayiturika kandi imodoka kamera zakomeje kugenda zibona imodoka baba bari kuyihiga mu mujyi bari kuyihiga irimo ngumugabo bivuga ko ari uri kugenda turitsa ahantu kajugujugu ziramukurikira hano makamera yose ugenda ubona mu mujyi wa Kigali imodoka iturikije ahantu cyangwa se ikora ikosa hano abayireba kuri kamera bahamagarana tisa gutya nibaca hisa gutya nibacaho twatu modoka mwita ngo na agace tuba tubabona tuyita tuza dore ngutu two mu Budage
mujyi hagati rebe filime umugabo ararengana gusa niwe kamera zagiye zifatira ahagiye haturikira amamodoka yose ku buryo bari kuvuga ko ari we wishe umuntu cyase wishe bariya abantu ari kumwe n'abana be nawe biraza kumera sawa mushiki wanjye ndeba Emily hamagara bohereza amafaranga cyangwa upfe wamuginga wakomerekeje umukobwa wanjye bivuze ngo uranyeneye kuko ukeneye ariya mafaranga kandi ninjye ngiye nyine usigaye wayaguha uburenganzira ninjye bayoherereje nitudahura amaso ku maso ntago ari amafaranga nyakoherereza ati keretse duhuye nkamenye ko utari bunyice nawe yamaze kubimenya ati wakebe nimba ukeneye zira $208,000 mbere na mbere ndabanza mborera abana banjye ubufasha hanyuma mbone kuguha amafaranga yawe ni njyewe uyoboye hano ntago ukiyoboye mfite amafaranga ndi imari nzi ko nanjye unkeneye ntago wanturitsa kandi ntaraguha amafaranga yawe umugabo nawe amaze kumenya agaciro ke rabe imodoka arayifata igeze hano polisi zamugotagose umugabo yinjira muri tano ya mihanda ica munsi y'ubutaka urakora icyo ngubwiye cyangwa network ziracika hano munsi y'umuhanda cyangwa network ziracika icyebe kiramukeneye niwe muntu wanyuma wenyine usigaranye uburenganzira bwo kurikura amafaranga akagera ku cyebe kuko ntago cyamuturitse kitarabona ayo mafaranga cyaba kiruhiye ubusa katururi umugabo yafashe inzira yo munsi y'ubutaka kana hano kari kubabara ariko kikarumye icyuma cyagaheze mu kaguru katururi bimeze bite polisi yakurikiye kino kiba ari igikorwa cy'iterabwoba ari kuza umuntu uza mu gihugu agaturitsa igisasu kimwe cya kabiri cya gatatu polisi yose yamanutse kandi kira kigabo ko kimura kuri telefone nabyo ni ibibazo hari ahantu hatari network kandi cyamubuze kuri telefone ubwo ni ibibazo iyo batari gukominikana gishobora no kumuturitsa akanya kose kizi ngo yagikwebye kikahita gituritsa imodoka Bebe Yeah. Baby. Sniper. Umugabo hano baramufite. Stay awake, sweetie. Emmy, kanguka mwana wanjye bigiye kurangira. Ndananiwe papa, umwana ari kugenda avamwe amaraso menshi kandi amaraso yakuvuye muri menshi utangira kugira gasereri. Ugenda gake gake. Dama fayo. Oh my God. Hedda. What's happening? It's Mom. Uriya ni mama we. What are you waiting for? They think I'm the bomber. Then tell him you're not. Tell him about the guy on the phone. Bari gukeka ko ari njye waturikije ahantu babwire ko ari yari umuntu wagomagara kuri telefone. Hey! Jereka mbabwire. Mudufashe. My dad didn't do. Mushiki wanjye ameze nabi papa wanjye nagare wisha abantu. No one else. Nta muntu watwumva soko leta ikora. Zimya moteri y'imodoka. My daughter needs help. Mukobwa wanjye akeneye ubufasha. She's bleeding. Ari kuva amaraso. Help! Anyone! Mudufashe. Baby. Bakora bimwe bitegurura ibisasu. Urabona igikoresho ariko. Dore abasaza baba bagikoresha. Binzobere. Kifayo. Yabwiye ati nkeneye umusada. Mumfashe. Re filime.
akavayo It's not there. It's under our seats. igisasu ntabwo kiraho kiri munsi y'imodoka munsi y'intebe nicaye bari gushakira munsi y'imodoka kandi igisasu kiri munsi y'intebe yicayemo igisasu kiza igisasu kiza kura munsi y'imodoka kumbe nta kintu kiriyo kuko igisasu ntabwo kiri munsi y'imodoka bwo kiri munsi y'intebe yicayemo bino bishobora kuza gutwara amakanya biratwara amakanya urebye ubona umukecuru ari kurira mfite ubwoba uyu ni mama ndakwinginze ko yabwiye uyu ndakwinginze tabara shyira akitumanaho polisi fanda shyira imbunda hano avayo ajye kunegosiya n'uriya mugizi wa nabi amenye niko bari kumutekereza ko ari umugizi wa nabi bumve ni ibiki fande kazavayo umwana akuraho sefu hari abasigaje gukora mu mbarutso ayitashye yeah. Everyone okay? mwese mumeze sawa My daughter's hurt. umukobwa wanjye yakomeretse A lot of blood. ndetse yabuze amaraso menshi Help. dukeneye umusada wanyu kana dore ukuntu kameze Doing, sweetheart. meze ute sweetheart meze terebye kavuye amaraso menshi nta kabaraga We have EMTs right here. We'll get a scene to Will soon. dufite ba MITs hano baraza kubikurikirana bamwe bategurira ibisasu bazane nyine barebe ibyo ari byo gira vuba bahita bavayo bano baba bategurira ibisasu You've got everybody's attention, man. buno muri kano kanya umuntu wese aguhanze amaso mati cyangwa se uteze amatwi abantu bose bahangayikishijwe nawe Heather. cyane cyane umugore wawe She just wants to see her family again. umugore arashaka kongera kubona famiye ye kandi araza kubigeraho Here to help you. gende hano kugira ngo ngufashe I just need to know you're not gonna, do something. icyo ushaka kumenya ni ukuri butuze nukora ikintu cy'ubugoryi ngo ube waturitsa nk'ahantu ashinzwe umutekano baza kora ibyo bisasu barebe ko babitegura Baby. And I have a family too. nanjye mfite famiye My dad didn't do any of this, okay? papa wanjye ibi ntabwo ari we wabikoze Go on the phone. hari umusazi uri kumuvugisha kuri telefone zaka You see all that? byose wabonye I have a lot going on here. hano ni byinshi biri kujya mbere Talk to your dad here for a minute, okay? papa wawe niwe tugiye kuganira wowe bucecetse I'll talk to you too. nawe igihe cyawe kiraza kugira tukuvugishe mwana wanjye meze sawa ibi byose ntabwo nabikoze nta nubwo nabikora Can I call you Matt? wite Matt cyangwa wite Tana unyite ibyo ushaka byose weho dukure muri iyi modoka Children can get out right now. abana bawe tugiye kubasora modoka nonaha hari ikibazo The car will explode. nibasohoka mu modoka imodoka iraturika I see. If they get out, the car explodes. abana nibasohoka mu modoka iraturika umve kana kameze nabi Under our seats. munsi y'intebe twicayemo harimo ibisasu kandi imbarutso ni uguhagurukaho oya inshuti zacu hano ziri kureba nimba mu ntebe zose harimo ibisasu telefone yawe wayizimije cyane si ukwirirwa yizimye nta network iri hano We've jammed cell signal for 5 blocks. broke zose zirano zigera muri eshanu twamaze guhagarika Been service in Berlin since network ya telefone 45. Nice to unplug for a minute. ni byiza ko twabaye tuyikubye by'aka kanya yego cya kigizina cyane yabikira cyamuhamagaye cyamubuze ikizi nibiri kujya mbere bano baza gupima barebe bano bantu koko hari ibisasu biri muri imodoka Saying that he called you on that? harya yavuze ngo uwo mugabo yaguhamagaye kuri iyo telefone uzi uwo ari we If I knew that, I would tell you. mbaye muzi nakabuye namuvuze Let's get them out. musore abana banjye mu modoka Please. mwite ku mukobwa wanjye yakomeretse Okay, die Türen sind sicher. okay They think the doors are clear. bari gukeka ko mu miryango nta gisasu kirimo tugiye guca imiryango He! abategura ibisasu baza hano dore akantu bashyize mu muryango uyareba n'abategura ibisasu umuryango w'imodoka rubanza bawukuraho mama reba uyu nawe umuryango we n'uyu barawegura
baza no kuri uyu urebe So, 3 colleagues from your company. batatu mukorana But not you. bapfuye ariko we ntiwapfuye I didn't do this. ntabwo ari njyewe wabikoze ntabwo ari njyewe wateguriye ibisasu rebe kanda karenda biraza kumera so mwana muto Someone do this to you. none kuki umuntu yakora ibintu nk'ibi Why you, Matt? ngiye kora munsi y'intebe yawe akana we Money. ni ukubera amafaranga You robbing a bank or working a factory? kubera amafaranga se gute Not this kind of money. ntabwo ari amafaranga asanzwe gutyo What kind of money? ni amafaranga nyabaki mve faranga ari kuzira na yahe Trust, Matt. Matt icyizere You've had a lot of losses for your clients. ufite ibihombo byinshi wataye mu bakiriya bawe ariko uracyafite imodoka nziza Why? koko imodoka urabona ni nziza imodoka irimo igisasu Yes, you've had a tough day. ndabizi wagize umunsi mubi A tough week, a tough year. ese ni umwaka ukomeye ni icyumweru gikomeye bimeze bite Did your clients lose this year? uyu mwaka abakiriya bawe bahombye amafaranga n'iki All lost this year. uyu mwaka nta muntu utarahombye I know that you and your recent colleagues, icyo cyo nuko we mu minsi ishize nabo mukorana for your trusting clients, mwagiye muhombye abakiriya mwakoranaga nabo bari barabashemo amafaranga you kept making promises. kandi ugakomeza ubasezeranya ko inyungu bazayibona bakomeza bagashora kandi bakomeza bahomba Maybe he's an angry client. hari wabona ari nk'umukiriya wadushemo amafaranga akaza gushya akaba ari warakaye What money did you say he wanted? harya warumbwiye ngo uwo mugabo ari gushaka ya mafaranga ubanze mugire vuba ni mafaranga nyabaki uwo mugabo ashaka 208 million euros. miliyoni 208 z'amayero All Nalect capital. ayo mafaranga yose se ari mu kuyihe konti ateretseho gutyo How does he plan to access? ayo mafaranga uwo mugabo arashaka kuyageraho gute Accounts based in Dubai. iyo konti iri muri Dubai kandi muri Dubai mwe ntago muhakorera Amerika ntago yakorera In the firm. How many are still alive? ni bande bari bayazi ni umwe mu bunganizi banjye hari abakiri bazima Just me. ni njyewe gusa ubu ngubu ufite uburenganzira kuri mafaranga hari abashobora kuhita umva mu ntebe z'inyuma nta gisasu kiri umwana ahagurutse nta kibazo cyabo What are you waiting for? mutegereje icyo ariko bajya kuganira baravuze ngo mu ntebe z'inyuma nta gisasu kirimo umuntu nahagurutsemo nta kibazo We're getting your tugiye gusora abana bawe nonaha ariko mugire vuba the bomb under your seat. ariko munsi y'intebe yawe harimo igisasu Even if we take out the car battery, shut down the car's CPI, you get out, it will still. imodoka yawe uko twayigenza kose igisasu cyaguturikana weho uvuyemo bivuze ngo agiye kuvamo abana gusa ariko umugabo ntabwo ari buve mu modoka katurori mwana wanjye mbese sawa baby I love you. hakunda ipapa byibura agize amahirwe abana babashe kuva mu modoka abapolisi bakekaga ko uyu mugabo ahubwo yanashimusa abana bari buze nabo kubaturitsa kumbe ntabwo ari we Dad, I'm not gonna leave. papa njye nawe ngusiga umuhungu we I'll be fine. tamira sawa Stay high, stay. papa nimba ugumana nanjye ndaguma Sister, cyane na mushiki wawe you just tell that girlfriend if yours. ugenda urabwire sheri wawe I hope I can still. ko umunsi umwe nzaza kumureba ashaka tugahura tukaganira sibyo njye ndaza kuza I promise I get you out. njyewe nari nagusezeranije ko ngusura muri iyi modoka ndagukunda zaka si ukugende I'm gonna fix this. abana bari barigeze nabi basanga basuzugura papa ariko iyo bigeze mu kanya nkakubona ko runaka kari kose papa yapfa nibwo utangira kubona agaciro ke byana byinshi ubona agaciro k'ababyeyi bamaze gupfa bakiriho byarabasuzugura kandi ababyeyi bakunze gupfa ubusa kubera stress n'ibintu baba banywa cyane cyane aba papa Can it be ibyayi bishyushye bigatera amadiyabete nibyo mba mvuga My wife? navuga n'umugore wanjye When we get you out. nitumara gukura mu modoka nibwo muvugana nkeneye kuvugana n'umugore wanjye nona baby yeah sawa madamu bamuhereza icyombo Thank you. murakoze Matt, honey are you okay? meze neza I've had. nabayeho neza kurusha uyu munsi pe ngo iminsi yindi yarutaga Do this. ibyo byose sinjye wabikoze ibyo bimenye Matt, just do Matt, what the police. wewe ukurikiza ibyo polisi kubwira baraza kugutabara You have to do as they say. wowe ukora ibyo polisi kubwira sibyo Matt. Matt Sorry. mbabarire Sorry about everything. mbabarire kubwa buri kimwe
I should have been there. Nakabaye narakuboneye umwanya tukaganira. Yajyaga burira umugore umwanya ari mu kazi kenshi. Buriya akazi kenshi ukaburira umwanya ngo famiye si byiza. I love you. Gusa nanone kuyibonera umwanya ukayiburira icyo kurya nabyo ni ikibazo. Urumva ntago Imana yaguha byose. I'll be okay. Turaza kuba turi mu rugo kandi turaza kumera neza. Turi mu Budage. Kandi wari abantu babadukurikiye benshi sha bari mu Budage. Bagura abonema. Kababwire ngo mukomeze mugura abonema. Komeze turebe ibyo ari byo. You're focused on me. Mwese muri hano mwitaye kuri njye gusa. And he is still out there. Mu gihe icyebe kiri hanze mutakitayeho. Kandi ariwe wakoze bino nanjye akabinkorera. Ibyo wibihangayikira. Turaza kumushaka. You don't believe me. Ntago wangize ibyo nakubwiye byose. Uzi ko ari njye wishobora. Ibyo nizera none ntaho bihuriye n'icyo turi kuganiraho. Uwo mugizi wa nabi ngiye namubashakira. You go into custody. Umva ugiye kuza tugufunge tubiganireho. Turebe uburyo bwose bushoboka ikibazo cyabayemo. Mugabo arabyumva ntago bamwizeye bazi ko ari we kiye biwaturikije abantu. Kandi me up and you all bought it. Umugabo yaneza agatego none agatego mwakemeye kari nge kihebe. Turashaka kugukura muri iyi modoka. Iyo niyo ntego yanjye yonyine mfite nona. Yarabibona ko abapolisi batamwizeye. Reba ubwo ufite intego yawe nanjye mfite yanjye. You can't find him. Nimba mugize wa nabi mwamubuze ngiye ndaza kumwishakira. Mati. Tell him to stand down. Bwira abasore bawe ntibandase. Babwire ntibandase. Tell them to stand down. Babwire bamanura imbunda zabo. You leave, I cannot protect you. Nuvana ngo ugende sinabasha kukurinda. Umugabo yatse imodoka ahita caho. Hano hari ba sniper. Mwirasa we. Mwirasa sinayipabura gato. Rabe. Ya. Umugabo caho. Nubundi aravuza ati umugizi wa nabi yaneza agatego. Biragaragara ko ari wagiye uturitsa abantu bose. Baramutse bamufunze ibyaha byose yazabihanirwa. Kare waturikije abantu. Wasobanura gute ngo ari telefone ngo nasanze ngo baramamagara agaruka none ahantu ari telefone itongera rahamagarwa na nimero atazi atabasha no kwerekana ngo avuge ngo ni yamamagaye iri kumuhamagara. Uri kubyumva ko polisi ndiho? Uri kubyumva? Mvuga ukuntu yiregura ariko ku kigabo. You want your money? Urashaka amafaranga yawe? My life back. Nanjye ndashaka gusubirana ubuzima bwanjye. Ubuzima nari nsanganywe polisi itampiga. Ohereza amafaranga kuri konti yanjye. Ikigizi cya nabi. Umve. Mugizi wa nabi atohereza amafaranga kuri konti. Umugabo nawe yanangiye umutima. Ndashaka gusubirana ubuzima bwanjye. Face to face. Amafaranga ndayaguha tureba nabitise nayo nguha. Nshatse naguturitsa none. Rabe. Mugabo azinga imodoka n'ibwana. Yaba imodoka meza. Yo. Yakurikiye. What's it gonna be? Okay, nganuritsa turebe uko bigenda. Nuritsa se nuritsa nawe uhomba amafaranga yawe. Nganuritsa. Gusyo. Sawa. Gushaka dura amaso kuyanda kabari guma amafaranga. Kigabo nago cyamuturitsa kandi ari ufite amafaranga. Ari ufite access yo kuba ya transfer amafaranga kuri konti y'ikihebe. Ati ninjye ugiye guhitamo ahantu duhurira. Ntago ari uhahitamo. Katururi. Bimeze bite? Turi mu mihanda yo mu Budage. Bamwoherereza location yanagiye guhurira n'ikigabo nabo bagiye guhurira. Bimeze bite? Katururi. Kumbe hakurino hari abari kwigaragambya muri biriya bihugu rero byo hanze, nimba ari umurengwe nimba ari ibiki ngo muri karitsiye hari inkoko yapfuye bakabyuka bajya kwigaragambya gupaka polisi imenye neza icyishe iyo nkoko. Niyo myigaragambyo bahoramo. Yo. Murumva namwe mubishegeye se? Babibahe. Ayabira nibyimbura mukora. Yo. Turi mu Budage. Baraza bagatera polisi amabuye. Kubera iki nkoko ipfa muri karitsiye nimumenye uwayishe ninde. Ibyo wabibereyemo. Umugabo yaje hano. Naho bamurangiye ngagiye gura na kira kigizi cya nabi. Yo! Wejo maniga tujye kwigaragambya Bebe. Zeye paritse hano. Ya Munison. Yo. Arano ari cyashe cyambaye mask kiramuriye.
Bebe. Yo. Uyarareba. Bite mati aracyamwinjira. I just need to press send and we both go up. Bizi chatse ubunakanda no twese tugaturika. Agapfiramo nabandi bantu benshi b'inzira karengane. Twara. Ndavuze ngo twara. Hehe. How about someplace a little more quiet? Shaka ahantu cyacecetse hatuje bari tuganirira. Hey. Gabo yatse imodoka. Imiryango bayikuyeho. Ni filime. Zone. Modoka idafite imiryango nimba nta traffic bagira hari. Kora mu mask ni boss we. Turashize. Surprise boss we ni ubiri. I told you that. Narakubwiye Mati yambaye ikintu mu ijosi gihindurijwe. Ntabwo uri umunyabwenge nko kubitekereza. Boss we nyirizina wandi twa tuzwe turikiye mu modoka. Wamubwiraga ngo he wandi wamubwiye gufata pistol ngo umurase. White water into wine, but I did just manage. Bonde arukura umuntu afata amazi akahindura modify. 208 million. Nanjye nafashe imirambo ndashaka kuyigurana miliyoni 208 z'amayero. Boss we. I watched you die. Nakwiboneye. Upfira mu iturika ry'imodoka. Is it the heart of all? Biranu kuyobya uburari kugira ngo abantu bazagire ngo narapfuye. N'amafaranga ntibazamenye irengero ryayo. German trains run on time. Ariko ikiza gari nabashe gucika uko ziragare moshe zahise zicaho zo mu Budage. Blast had a little more kick than. Ariko karakantu katuritse. Nanjye byanunguye siko nabishakaga. Haturitse ndakomeretse. Ariko nimara kubona amafaranga nzakoresha isura nshyashya. All for money. Ibyo so bikore amafaranga kugira ngo mbeho. No place for a man with my. Gereza ntagari ikwiye kuturwamo n'umugabo umeze nkanjye kabisa. Gave you 18 years of money. Nagwaye imyaka 18 y'ubuzima bwanjye ngukorera nguteza imbere. This was all inevitable, Matt. Ibi ntahantu ari kubihungira Matt. Kandi wibyegereza umutima. Byegereza umutima. If Cinderella's slipper so perfectly. Iyo urukweto rwa Cinderella ruza kubura umukwira neza kubera ikirwari kuvamo. Ntabyera ngo. Anders. What happened to you? Cyakugenda ikibiti. Business we're in, Matt. Business turi muri izi Matt. Or be killed. Buri gihe uhora uvuga ngo nukwica cyangwa ukicwa mbega nugufata risk. Different than me. Rero mu buzima busanzwe nabyo tugomba kubyumva. Wari umwicanyi nge nago ndumwicanyi. Do you really think so? Niko bitekereza. Are you sure about that? Ibyo urabizi neza ko utari umwicanyi. Anders. Authorized liquidation. Ohereza amafaranga cyamuri kodinze cyagiye cyamuhamagaraga cyahinduye ijwi. Uyu nguyu ari kuvuga ngo rekura amafaranga Anders cyangwa uturitse kandi uyu mugabo kuko yisahira mu modoka kumbe niwe witurikije kuko yarabizi kari buze kubaho. Amajwi kirafite kirashaka kohereza polisi agaragaza ko uyu nguyu ari we wisha abantu bose ari gushaka ya mafaranga ko yamwohereza agasigara ku izina rye. Gisiga kimusize mu cyaha bari we bafunga amafaranga kiyirire dore ngiki. Ndakwica. Byose ibimenyetso byamufungisha. All sounds pretty convincing to me. Kandi aya majwi yose umuntu wayumva rwose yamukonvenga. The money, ibisasu amafaranga points to you. Byose biragana kuri weho. Aho ibisasu byaratukiye wari uhari amafaranga ni weho wenyine n'amajwara uri kuvuga ngo nibayatange niba yohereze kuri konte. You know there's a bomb making service on the dark web. Hari website zikora mu ibanga zibaho abana bacuruza ibisasu. Uragenda ukabishyura ibisasu bakabigukorera bakajya no kubitega mu modoka ushaka. Everyone, Matt. Njye abantu bose mbana basizeho nk'intambwe 5 nta kosa njya nkora. If you'd be so. Byaba byiza rubaye mwana mwiza. Complete the transaction. Tukarangiza rino gurana. Transfer the money, Matt. Ohereza amafaranga Matt cyangwa uritse imodoka. The minute you try to. Nugerageza kubikuza ifaranga na rimwe kuri ari amafaranga. They'll know you're alive. Bazamenya kuri muzima bamenye kari Anders wundi warufite. Umva. Traceable, impregnable. Nukuvuga ngo iri account nashizeho ni crypto nta muntu wabasha kumenya ko nabikuje amafaranga cya ariho twayashize. Cyo kiza gihe. Kids got in the car this morning. Ubwo abana bawe binjiraga muri imodoka iki gitondo. Urakeka nigeze mpanika. One day that you decide to be a good daddy and drive your kids to. Ko nanjye ntago nari nzi ko abana bawe uri batware ku ishuri pe. Ntago nashaka kubica. Ntago nari nzi ko uyu munsi uri buze kuba umupapa mwiza ukajyana abana ku ishuri. Kuko uyu mugabo ntagasanzwe ajyana abana ku ishuri. Ni mama bajyana. Going to destroy us. I wasn't going to let that happen. Hari uwagombaga kuturimbura kubera ko twamuhumbije. Twese tukisanga hasi n'amafaranga dufite ntago nagomba kwemera icyo gihombo.
Leon embezzlement. kandi bira twakoze babyita uburiganya niko bari kubibara ngo no uburiganya twanyirisha imifaranga y'abandi. And what did you do when you found out? Adrian wo mwisha ntacyo yakoze wo maze kumenya wakoze iki? Nothing. Ntacyo. You looked the other way. Warebye kuhirya. I didn't know what you were doing. Ntabwo nari nzi ibyo uri gukora. Wikwigira umuswa. It's always been about the bottom line. Iteka twese byahoze. Everything I did was above. Turebera kure hamwe. Ukamenya ikigiye kuba niki. At least I accept who I am. Kibura ngiye kizo cyanjye nemero ndiwe. Lie to yourself. Ariko wewe buri munsi uribeshya ukibeshya uriwe. Way at you until your own family doesn't. Wakomeje kwibeshya ure kugeza ubwo family yawe nayo yageze kwibagirwa uriwe. That wants to leave you. Niyo mpamvu nanamenye ko umugore ashaka kugusiga. This long to do it. Ahubwo yari yaratinze kwahukana kuko ntumuha umwanya. Rekera kunyangiriza iki. Hamagara banki. Gitangiye no kumucyurira. Call the bank. Hamagara banki. Your last chance. Niyo mahirwe yawe ya nyuma. Kikaba gifite telekomande cyaturitse imodoka. Call them. Hamagara banki. Call them. Bose bari bafatanije byose. Bakoranaga. There's one thing you didn't think of, Anders. Hari ikintu ariko kimwe utigeze utekereza, Anders. What a man will do. Ese umugabo udafite icyo ahomba wabuze ibintu ashobora gukora. Muri make aba yabaye nk'umusazi umugabo udafite icyo ahomba. Umugabo yatse imodoka. Wo kumubwira uti umugabo udafite icyo ahomba ntacyo atakora. Wabyiyibagije. Utayatse imodoka. Noneho duturikane. Over, man! Stop! Hagarara! Umugabo yanga guhagarara. I said! Ndavuze ngo hagarara. Pull over, I'll kill us both! Parika ku ruhande cyangwa dupfe twese. I'm sorry. Mbabarire madamu wanjye. Ngiye gupfana n'ikigabo. Umugabo ahindukiza imodoka hano. Reba filime. Gongano. Imodoka iparika hano. Ku kiraro. Reba filime witonze. Yeah. Dore telefone cyagombaga gukanda bose bagaturika kari kuri. Rebe. Come here. Do. Umugabo yarebye hano. Yarebye hano. Nangisha ikigo kirigusha gufatira ku bande ngo kibaturitse bose. Uyu nawe. Uyu kirashaka gukanda ngo baturike bose. Nawe arwana n'umukandara. Katurore filime. Bimeze biti. Rwana n'umukandara nacyo kirwana na telekomande. Mugabo kazano gikandi gisasu uyamanuka mu mazi. Gisasu cyaturitse uyamanuka. Mugabo uko yamanutse. Police. Yo. Uko bahageze. Rebe. Igeze hano abona muze hakurya iri kuvamo. Ndetse byibura wa mugabo wari wabeshye yaskaminze ngo yapfiriye mu yindi modoka. Hari abaraza gusangamo umurambo we cyangwa se na DNA ze. Bamenye ko umugabo yari yabeshye ko yapfuye kandi atapfuye. Bamenye n'ubiri inyuma. Umusano none ndabibonye pe. Warore mukuri. Ngo nafande. Iyo umuntu ari mukuru wibona koko. Umusaza arabyerekanye ko hari undi muntu warubiri inyuma ndetse uhiriye mu modoka atari warubiri inyuma. Icyo yatangiye gutekereza n'abana be. Ndetse bari no kumubwira ati famille yawe wayiburiye umwanya uhugira mu guhiga amafaranga. Hara nibwo uhita utekereza wari ugiye uvuga ati ubu nicyo gihe umuntu atangira no habonera umwanya famille. Filime yacu nuko igenze ariko filime mbere yuko irangira reka mbabwire ngo wishyura